Yesu ashimwe, waramutse neza uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, ukubere mwiza, ukubere umugisha no kurushaho gusobanukirwa Kristo no gusobanukirwa data wadukunze akatwitangira birenze uko twabikwiza mu bwenge bwacu. Dukomeze gufatanya gusoma igitabo cy'Ibyahishuwe, ni igitabo cyiza kirushaho kudusobanurira iby'ijuru, kirushaho gusobanura Kristo uwo ari we. Ndakwifuriza kugisoma umurongo ku wundi, hari aho ngera nkumva mbuze n'umurongo wo kuba nakuramo kugira ngo iminota tuba twarihawe wenda twe kwirenza cyane. Kuri igice cya kane cy'Ibyahishuwe, kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11 aho urangirira, ndakwifuriza kuza gusoma umurongo ku wundi. Nubwo ubusobanuro hari igihe budakwirwa mu bwenge, kuko mwibuke ko Yohana yabibonaga aje kubishyira mu mvugo tubasha kumva. Niyo mpamvu uvuga ngo akavuga amagambo amwe tugiye kumva wumva asa nkaho akomeye, ariko ndakwinginze kugira ngo umwuka w'Imana ukomeze umwinginge agusobanurire byinshi. Uzarushaho gukunda iki gitabo, uzarushaho gukunda ijambo ry'Imana, kandi uzumva wegerejwe Kristo kuruta uko wari usanzwe. Ku murongo wa mbere aravuga ngo, hanyuma y'ibyo ngiye kubona, mbona mu ijuru rugi rukinguye, kandi numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda rimbwira riti, zamukuze hano nkwereka ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo. Muri ako kanya mba mu mwuka, nuko mbona intebe y'ubwami iteretswe mu ijuru, mbona n'uyicayeho. Uwari uyicayeho yasaga n'ibere ryitwa Yasipi n'iryitwa Sarudiyo, kandi umukorombya wari ugose iyo ntebe usa na Simaragido. Iyo ntebe yari igoswe n'izindi ntebe 24, kuko kuri izo ntebe mbona abakuru 24 bicaye bambaye imyenda yera, no ku mitwe yabo bari bambaye amakamba y'izahabu. Kuri ya ntebe y'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, kandi amatabaza 7 yakumuriro yamurikaga imbere y'iyo ntebe. Ayo matabaza niyo myuka 7 y'Imana. Ngo tugeze ni ku murongo wa 5. Mu by'ukuri impamvu tutabasha kubyumva neza, mwibuke ko aho Imana iri ku ntebe y'Imana hari ubwiza burabagirana budabasha gukwirwa mu bwenge bwacu n'uyu mubiri wacu upfa mu gihe cya none. Ibi ngibi Yohana rimwe mvuga muri Ezekiyeli igeze kubivugaho gatoya, Yesaya yabivuzeho gatoya ubwo yabonaga intebe y'umwami Imana. Rero impamvu atabasha kubavuga ngo yasaga n'ibuye rya Yasipi, yasaga na Sarudiyo, yasaga akavuga ibi ngibi, yajya kuvuga n'ijwi avuga ngo ryari ijwi ritangaje, hamwe haravuga ngo ni imirabyo n'inkuba, guhinda kw'inkuba marubika. Ko nanone ku musozi Sinayi igihe Imana yiyerekaga yavuganaga n'ubwoko, nabwo baravuze ngo ni ijwi rimeze nk'inkuba. Nuvuga ngo gusobanura ijwi ry'Imana mu mvugo yacu abantu biragorana, kuvuga uko Imana isa biragoye. Muri kwa igihe kimwe nanone Imana yabwiye Mose ngo wandebe mu maso ntago wabo. Niyo mpamvu Yohana arimo kubivuga akageranya n'amabuye y'agaciro arimo guturukamo n'ubwiza n'icyubahiro cyinshi, nuko bidafite imvugo yavugwa. Mu by'ukuri aho Imana ituye hari ubwiza butangaje butabasha gupfa kwirwa mu bwenge bwacu. Nanone ahangaha havuga ngo iyo ntebe yari igoswe n'izindi ntebe 24, harimo abasobanura bakavuga ngo ni intebe 12 zishushanya imiryango 12 ya Isiraheli, izindi 12 zishushanya intumwa, cyangwa se ni intebe zihagarariye abakiranutsi bose, abera bose, abaguzwe amaraso. Ibyo ari byo byose, yaba abamarayika, yaba abahagarariye abakiranutsi, uko byakwitwa uko ariko kose, ndakwifuza kutazabura muri ubu bwiza uyu mukozi w'Imana yabuze uko yadusobanurira. Ku murongo wa 6 haravuga ngo imbere y'iyo ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahuri isa n'isarabwayi, kandi hagati y'iyo ntebe no kuyizenguruka hari ibizima 4 byuzuye amaso imbere n'inyuma. Ikizima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri gisa n'ikimasa, icya gatatu cyari gifite mu maso hasa naho umuntu, naho icya kane cyasaga n'ikizu kiguruka. Ibyo bizima uko ari 4 byari bifite amababa 6 byuzuye amaso impande zose no mu nda. Ntibiruhuka ku manywa na ninjoro, ahubwo bihora bivuga biti uwera, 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 niwe mwami Imana ishobora byose, niyo yahozeho kandi iriho kandi izahoraho. Nanone aracyasobanura ubwiza bw'Imana n'ubwiza burahuha. Iyo avuze ngo imbere y'iyo ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahuri n'isarabwayi, ni ukuvuga ngo yabuze uko ayisobanura. Ntibivuga ngo tuzasanga kuko inyanja y'ibirahuri, twebwe ibirahuri iyo dusomye ibirahuri tuza tumenya bya birahuri tuzi, ibyo tunywesha biri mu madirishya yacu, n'ubwiza burabagirana yagiye abura uko asobanura. Arongera avuga ibi bizima 4, avuga amasura asa nk'aho atera ubwoba abantu. Iyo tuyavuze ngo kimwe cyasaga mu maso hamwe hasaga nk'intare, ahandi hasa nk'umuntu, ahandi hasa nk'ikizo, ahandi hasa nk'inka, umuntu yabyumva kumva se ikintu ko numva kidafite forme. Mbibutse ko ibintu byose birimo buri mu ijuru birarabagirana ubwiza, byuzuye ubwiza butarondoreka. Ntabwo ari ibi, ntabwo ari amafantome, ntabwo ari ibikorwa bite, ntabwo ari ibikoko biteye ubwoba, ahubwo yananirwaga kubisobanura. Ubusobanuro nabonye ahangaha bagerageza kuvuga bavuga ngo igice kimwe cyasaga nk'intare. Intare yagaragaza aya masura icyo arimo kuvuga ni attribute z'Imana cyangwa ibintu bigize Imana, kamere y'Imana. Intare murabizi isobanura ubutware, cyangwa mu gifaransa bavuze ngo ni majesté na puissance, ni ukuvuga ngo ni isura y'Imana mu mbaraga, mu gukomera kwinshi arimo kugerageza kuvuga. Bavuga ikimasa bakavuga fidelite cyangwa ubwizerwe cyangwa ubudahemuka bw'Imana. Bavuga umuntu bakavuga igishushanyo cy'ubwenge cyangwa se intelligence. Bavuga aigle bakavuga souveraineté y'Imana. Murabizi Imana
nubwo ari data ariko ni Imana iri suvere mu Kinyarwanda nabonye niko kuvuga ngo ni umugenga wa byose ni ubutware butagira ubuvuguruza rero niyo shusho arimo kugerageza kuvuga kugira ngo tubyumve mu mvugo yacu ntago ari ukubizima biteye ubwoba yavuga ngo amaso impande zose ntago ari ibintu biteye ubwoba ahubwo ni ibiremwa bigaragaza ubwiza bw'Imana ku rwego ruhambaye nuko tutabasha kubyumva mu mvugo yacu ya kimwe icyo nongeye kukwinginga iki kigitabo cy'Ibyahishuwe cyagukundisha kurushaho ni ukuzahanira kuba muri ubu bwiza ko tazabuta ku murongo wa 10 wa 11 havuze ngo babakuru 24 ngo bikubita imbere yicara kuri iyo ntebe bakaramyihoraho iteka ryose bakajugunya amakambo yabo imbere y'iyo ntebe bavuga bati mwami wacu mana yacu ukwiriye guhabwa icyubahiro no guhimbazwa n'ubutware koko kuko ari wowe waremye byose igituma biriho kandi cyatumye biremwa nuko wabishatse kubera guhora mu bwiza bw'Imana nta kindi kintu bashobora kuvuga no kuvuga ngo mana urera no guhora baramya kubera kubona ubwiza butangaje bw'Imana icyambuye umwuka ukururukira ubuzima bwawe uyu munsi wo kuramya Imana ukanyurwa amaganya y'isi agahunga ugatunga Imana yuzuye ubwiza n'icyubahiro shuti z'Imana Imana iradukunda yaduhaye Kristo kugira ngo tutazatakaza kuzaba muri ibi bihe birimo kudapfa birimo kutarwara birimo guhanagurwa amarira ndakwifuriza kuzaba reka igitabo kirangize umwuka wo kuramya warushaho kugwirira mu mutima wawe ugira umunsi mwiza ugira umunsi w'umugisha urakoze